couple iri kubica bigacika couple ya mbere ibayeho ku isi ni couple ya jihad n'undi mujama wo muri Nigeria jihad y'umunyarwanda n'ugambere hagiye kubukwe bw'abagabo babiri reka baze nkuya makano gato iyo operation yawe iraciriritse iri down ibintu mugenda mukicara muri kujya gushaka ibintu bya content muri kujya guhimba inkuru mudafite fact ubwo ikiganiro kikimara kujya hanze nibwo Alexandre yabonye letere yuko niyo Bosco agize ute avuye muri asezeye nyuma yaho adaciye iminsi nibwo Ferdinand yasagira gute abaramamagaye nimba mbese dere uze kubigaragaza yashakaga kungira yuko uwitwa Niyo Bosco agiye koherezwa umufatanyabikorwa muri timu ya Ferdinand ndetse na Alexandre hagiye kuboneka mu muntu umwe uza kuzaza ikigari yanyihamagariye ambwira yuko aje kuzibisha amagambo yaruteranya ari guturuka kuri social media ziye zitandukanye n'ibyo abantu bibaraguzwa batabizi bavuga ngo Irene na Niyo Bosco ubu ntagacitwa Niyo Bosco yitwa Niyo machine yitwa Niyo machine Niyo machine rero niwe ugiye gusigninga contract muri timu yitwa Yo, ariko muyanga vugizindi couple vugizindi couple izigomba no wait bagomba kubyuka bakaterura udutebe kuko hagiye gushya mugiye kumenya ukuri mutigeze bumenya couple iri kubica bigacika couple ya mbere ibayeho ku isi ni couple ya jihad n'undi mujama wo muri Nigeria jihad y'umunyarwanda n'ugambere hagiye kubukwe bw'abagabo babiri ntago riko kandi ari byo bihubabira no hanze eh jihad afite ubukwe ubwo agiye gukora igikwe jihad azasabwa urumva azasabwa bamukwe ubwo bazamusabira muri Heartland bazasaba banakwe urumva jihad bazamusabira inyamirambo se ko bazamusabira hara kuri nuze kuri kuri 3D oya bazamusabira kuri kwa Mika Fashion eh ni hazasabirwa okay umva uva ngo has nduvuga ngo gusaba no gukwa ngo ni dote na dote nyine byose ni dote ubwo mariage sinze ngo ni ryari ariko icyo gihe ubwo mariage zabera Nigeria icyo gihuha kiri hano hanze ubwo mariage zabera bwa jihad niko ibintu ubwo bimeze sinze niba ari Nigeria acyanze turabakunda cyane nabantu baba bari kutubavuga ati bano bantu nibaze buranzwe reka rero nambabwira ukuntu ibintu bimeze mbere kugira ngo mukomeze ibyo bintu abantu mwese mudukunda kandi mudukurikirana ndagusabye ngo nimba ufite agataburete kicareho nimba ufite harya kandi bakita agasonga bugari kicareho nimba wicaye mu madiva uyicareho umenye yuko wagiye gushya reka mbabwize ukuri abantu benshi bameze kugenda bibaraguza ngo bafite amakuru ya Niyo Bosco na makuru mufite wowe ushaka kumenya makuru niba uri mu gitanda kakanye wowe uri mu gitanda wowe uri kubakira ikiganiro wowe kaburyamye mu gitanda cyawe umugabo wawe ari kukujomba igitwe nawe uri gushinga amabere mu gituza cy'umugabo wawe ndakubwiye ngo byuka Juka urumva ufungure Big Town TV ubanze umenye amakuru ibintu abantu biharaje wewe fata kumavuta reka ubwize ukuri fata ibintu byo kwirirwa ugenda ukajya kuvuga amakuru udafite gihamya udafite fact wewe fata kumavuta reka ubanze cyawe ntago reka banze nkuya makano gato wewe fata iyo operation yawe iraciriritse iri down ibintu mugenda mukicara muri kujya gushaka ibintu bya content muri kujya guhimba inkuru mudafite fact wowe ntago wandushije kubana na muri ntabirene njyewe nabanye na Irene naramukoreye imyaka myinshi ajya gushinga MI nari ndimo uturuka kuri the choice wowe nta makuru ufite wowe ibyo bintu byose ntago umunzi acuruza imyenda nka mwakira muri cooperative koko manya nyabugogo ntago umunzi wowe wari uri mu gitega uri acuruza amakariso y'abakobwa ntago umunzi urumva muri nda habacuruza amaboxer y'abajama ntago umunzi muri nda habi acuruza amajipo y'abakobwa kwisoko rya Kimisagara munsi y'umuhanda ntago umuzi urafata kumavuta warajya gutegura operation ukajya kuvuga ibintu utazi ntarize gatoya hari ibintu nagiye kubona mbona kuri Instagram Irene barapostinze asaba imbabazi aravuga ati ngiye muze munuke mureke gutuka Niyo Bosco
nibyo koko ase niyo Bosco ninde wamututse bafashe muri ndahabi bakamuta arumva arumiza abanyarwanda benshi bahujya muri comment urumva bakavuga ibintu bashatse oya bagiye hara jihad nago abonye kabora koze avuga ngo ngo niyo Bosco nganwa kush nganwa ngo kushneya nganwa kushneya ngazi ngo no kuyiroringa Irene byamubaje bira bintu kuburyo Irene yagiye kuri Instagram arangije arandika aravuga se arangije yanditse Irene aravuga ngo se yafashe aka video ka jihad yafashe aka video ka jihad ara postinga akora iletre ya new time nimvaho ubundi Irene yakoze ikitwa imvaho yakoze imvaho ariko uvuga ati mumbabarire ninjye wamenyere runo rugamba rw'urugambo nje muntu ke muntu koze ariko mumbore niyo Bosco mumureke oya niyo Bosco mumureke urumva niyo Bosco numunyamugisha niyo mpamvu naye ari kuvuga ngo abantu mwese mushinga ubutebe hasi abandi mwimatature mu byuke wowe waruri muri matature wowe na mama yake mureke byuka nimba ufite televiziyo ya smart ushyire ku murongo ubundi banzire bwo ziburanjike sasa mu kuri ibintu bimeze yego umva zira operation zabo ntago ntago ari operation za nyazo ni operation zishingiye ku maranga mutima gusa ukuvuga ngo umusani arashaka no Fatakumavuta yashaka promoting umuntu atagenda agatamubwira ngo urabona ngo gurutya na gurutya n'iki n'iki akamukaraga ibice cyane reka kinere peace noneho yamara kumukaraga ibicwa akagenda gamukoza operation kumbe gasanga ari ku mentioninga product z'uwo muntu ziye gusohoka uri kubyumva ntago zari operation operation za nyazo n'izingizo kuzibura ncwi nimba mushaka kumenya ukuri nimba mwese icyo nzicyo abantu mwese muri kureba mwabyutse ibintu bimeze neza mubyuke mwicere mushinga ubutebe abandi mushire ibintu arya babyita ubusonga bugari abandi mufite amadive muyicaremo ubundi mugiye kumenya kuri kwa niyo Bosco na Irene ukuri twara kubahaye kandi uko kuri kuva mwamara kukumenya abandi bose bese bagenda bakora inkuru bagenda bakora inkuru inkuru badafite igihamya kamaro nago byibuka kare twe twatangaje ko niyo Bosco agiye gutandukana na Irene bugacya mu gitondo inkuru ikimara gusohoka agahita akora posti isezera noneho mukanya reka mbabwize ukuri nimba mwamaze kwicara natwe tugiye kwicara ngiye kubaha amakuru y'ahantu agiye kwerekeza n'ukuri kose nkubahereze fata kamera mbere kandi ndimo ndagenda ahantu ngiye gukora noneho ngiye kubivugira ahantu nicaye abantu niba mwicaye uko ndimo ndagenda nizere ko abaryamye barimo barabyuka cyane kuri kara gasima kari ya hakurya urumva tubibabwire noneho tugiye kubibabwira noneho mane kwa muzi ko manager yamaze kugera mu Rwanda yamaze kugera mu Rwanda manager wa Niyo Bosco yamaze kugera mu Rwanda urumva bari nega mu Rwanda kujya kurira amafoto kuri Niyo Bosco mureka kumurira amafoto mujya kwiba Niyo Bosco yamaze kujya mu yandi maboko twicare hano ska twicare hano urumva mwe mureke gufata abantu ngo mugende mu bahinjarike ajya guhinjarika abanyarwanda nabyo kubahinjarika murajya guhinjarika abantu ubundi mwebwe ninde wabatumye kuza ubundi se manager muramuzi tubabwire izina rye se nibyo mushaka kumva ubu tuvugana contract irimo irasinywa none barimo barayisinya ubunona urumva tubihere mu muzi ubwo twatangiraga tubwira kwitandukana rya Irene ndetse n'uwitwa Niyo Bosco twarababwiye yuko bafite gahunda yo gutandukana ariko tutabifitiye gihamya abantu mujyaho mujya muri comment muvuga amagambo tutazi bamwe muradutuka abandi mutuvuga neza ariko mudukora ibiki bikimara kujya hanze imana yaradufashe ikiganiro cy'ikimara kurekuka nana amasaha agera muri atatu cyangwa amasaha ane ikiganiro cyahise mu gitondo Niyo Bosco nibwo yese akora iretre ivuga ko aseze muri MIE Empire ibyo twababwiye bari bapfuye murabizi mwarabisobanukiwe gahunda yose mwari muyizi sisiteme yayo mwari muyizi ikijyanye n'icyo uko ibintu bimeze ubakakanya nubwo twagiye tubabwira ibintu samuteye mukajya mwifata nk'ari joke ubundi mukabifata nk'aho tubabeshya ibindi mukabifata nk'aho ari imikino ibindi mukabifata nk'aho ari brand ukuri kwa nyako comedy tuba twaje ukuri kwa nyako kwebwe nta mwanya dufite wo kuza gukina namwe kwebwe nta mwanya dufite wo kuza kubahereza za comedy amakuru turayafite narababwiye ngo maze iminsi mabwira ngo umunsi nzamenyaho Niyo Bosco agiye kwerekeza nzababwira ndababwiza ukuri bitarangije iki cyumweru cyangwa ibyumweru bibiri muraza kumenya ibya Niyo Bosco niyo mpamvu ngiye kubihera umuzi kamaro uribuka uwitwa ubwo MIE yari iriho hari inkuru yabaye yuko Vestina Dorcas bagiye kwerekeza mu gihugu cyo muri Canada iyo nkuru urayibuka avuga ngo ndayibuka kiragiye rero inkuru igitangira hari umu boss
hari umubosi uba muri Canada ufite timu yiwe n'abantu babiri n'abantu babiri hari uwitwa Ferdinand hari uwitwa Alexandre abo n'abantu babiri barimo bararambagiza abahanzi bashobora kuba basayiningisha barambagizaga barimo bararambagiza Festina Dorcas harimo uwitwa Niyo Bosco nange icyo gihe muri kiragiye nari ndi gukorana na Irene barimo bandambagiza ariko njyewe bajyaga bangaraga Kaod Limit nyamagukaraga Kaod Limit bangaraga Kaod Limit bakanekaho namakuru kugira nyine bashaka kumenya ese abo bavuga yuko njyewe bavuga yuko ndi muri team bakavuga ati Sky 2 abaza makuru yo ya Vestina na Dorcas kukaba ari kumwe na Irene ndetse na Niyo Bosco urumva wewe wari nk'umukomisiyoneri nari umukomisiyoneri nyine banyita uzi ukuntu banyita Somambike nari Somambike wa timu ya Ferdinand ndetse na Alexandre babarizwa mu gihugu cya Canada Alexandre abarizwa ahantu bita muri Toronto Ferdinand aba nimba ari muri Ottawa aba muri Nuze Ferdinand aba muri Vancouver aba Vancouver yego nuko nguko ibyo bintu byose byari bimeze abo bagabo babiri bahuriye ubwo bahuraga bahuye ku munsi wo kwa bahuye mu cyumweru gishize ndabyibuka byari ku itariki katurebe si turi mu kwa 11 turi mu kwa 11 bahuye ku itariki 20 z'ukwezi kwa 10 none se ubundi ni abashareholder muri oya no bafite company yabo ni Ferdinand ndetse na Alexandre nibo bantu bateraga inkunga MIE Empire no MIE iragenda iriyubaka imaze kwiyubaka birangira Irene avuze ati no kuntu bimeze naba partner nyikeneye muri company kuko uko bimeze kose maze none nico gituma se abo bagabo bari abagabo no burashaka kumwambura ndi gusobanura abanyarwanda ukuntu ibintu bimeze ubwo ku itariki 20 ubwo bicaraga nibwo twashize hanze yuko Niyo Bosco yamaze gutandukana nawe baricara baravuga ati se nimba batandukanye was going on bahita bavuga ati no baramamagara barambwe Skype bagwitonda kujya gutangaza bino kubera yuko igihe cyo kugira ngo ubitangaze ntabwo kiragera reka tunahaguruke kaduhaguruke tujye n'ahandi urumva bikimara kugenda gutyo ubwo kuri hotel 20 z'ukwa 10 nibwo inama yari yabaye ubwo ikiganiro kikimara kujya hanze nibwo Alexandre yabonye letere yuko Niyo Bosco agize ute avuye muri asezeye ariko ikiganiro deja yari yamaze kukibona Ferdinand akweretse ko ruyiwe nimugera ndakubese reka nkwereke ko ya Ferdinand ko ya Ferdinand mfite ko ya Ferdinand yo kuri iyo tariki Ferdinand subonda afite umufungo cyangwa ne babantu baje kandi Ferdinand none se Ferdinand akaza guhobagiza abahanzi none se Ferdinand ko yatumiye abantu benshi ba muri Amerika ndetse n'abantu ba muri Canada akaza afite nk'umuntu uzi Ferdinand uwariwe Ferdinand ni umukapo ni umudj uba muri Canada niwe wakiriye uwitwa Neringabo nimba mbeshya Kremakina Music bajya muri Canada Crema ndetse na Neringabo nibo bantu babashije kubakira Ferdinand no wabakire se yego n'umuryango wiwe hamwe n'umudamu wiwe ndakuje kuri Instagram kumufungo we yarabipevera bamenyera hotel cyangwa babatumije no yarabakiriye yarabakiye ni newe wari wateguye niyo show kuko Ferdinand numu DJ wo muri Canada Alexandre numu businessman bahuje imbaraga bakuri ikintu cyadanje n'ukuvuga ngo ayo makuru umuntu uzi uwitwa Ferdinand ni Crema Kina Music n'uzi Ferdinand hakaza Irene ndetse na Philippe Crema ntagajya akorana n'abantu bibera kandi nago Crema yakora deja abantu muzik na music nago Crema ari umuntu wo kujya gukorana n'umuntu udafite amafaranga ubwo akorana n'abantu ba businessman n'abantu bafite amafaranga ubwo Ferdinand yamugaragara abantu bose niwo nyine Ferdinand niwe wasinyishije Niyo Bosco oya reka manze nkubwira ukuntu gahunda imeze ndagira ngo tutagenda twirukanga mu rwego kugira ngo abantu basobanukirwe ukuri kose bataza kutubona turimo turagenda tuvuga ibi bintu bakagira ngo nukundi nuko nguko ibintu byagenze inama ikimara kuba ubwo twari tumaze kurekura ikiganiro bamwe barangije bamwe barabyemera ati Sky 2 na Kamaro barabesha ati aba bantu nibatandukana mbona bamwe abo bita ba Jeskizo babaragiye ngo ni prank ngo bagiye gusohora indirimbo ariko njyewe na Kamaro n'ujye ubona timu ziburanshiki ujye umenya ko twe tuba dufite amakuru none se ntabwo wabonye ejo bundi dekata ari kwibaraguzwa kuri Instagram kandi twe twamaze gukora ikiganiro cyo kuziburanshiki kuri BigTown
ariko amaze kuba ndadushize ikiganiro atangira gufatamo ububoro bw'ubunuze. Eh, ububoro twakoreye kuri BigTown muri zigura nshya atangira kubushyira kuri Instagram. Mani, ni mushaka kumenya ukuri kwa showbiz, uza kuri BigTown uze ukurikirane show bita kuzibura nshya. Niho uzajya umenyera makuru. Ubwo Clément rero yarakimara kugera muri Canada yakiriwe na Ferdinand n'umuryango yiwe bamwakirana urugwiro bari banateguye show nziza wabonye ko neri ingabo yitwaye neza full stop neri ingabo yitwaye neza uwo ni Ferdinand wabakiri nyuma yaho adaciye iminsi nibwo Ferdinand yasagira gute abarampamagaye nimba mbese dere uze kubigaragaza Ferdinand ngera nyihamagariye eh kandebe muri kon muri kon mfite Nini yacera ni kori yo urumva kori yo ku itariki 20 hashize iminsi ariko iraha ruko byagenda kose irahari nyaguhamagaye nyina kubwira iki nyina nashaka kumenya Ferdinand nashaka iki dore ngibi yungu ni Ferdinand Canada urabona inshuro yamamagaye rimwe ku itariki 30 nibwo yamamagaye ubwo yaramaze kureba ikiganiro cyacu avuga ati abahungu ndabona ibintu mwatangiye kubishyira hanze ariko hari ibanga nshaka kubamenera ndaje nawe si iryo banga ushaka kumenera niri ati sinari nari kumenera igihe kitaragera rindira ibintu ngenza bikubwira byagiye mu buryo ikintu yashaka kumbwira nta kindi kamaro yashaka kumbwira yuko uwitwa Niyo Bosco agiye koherezwa umufatanyabikorwa muri timu ya Ferdinand ndetse na Alexandre hagiye kuboneka mu muntu umwe uzaza I Kigali ndavuga si uwo muntu azaza ryari bizagenda gute uwo muntu tuzamubona ryari kugira ngo adukuri arangije arambwira ati rero uwo muntu naza uwo muntu yaraje yakoze press conference uwo muntu bakakanye tuvugana njyewe impamvu mbishyize hanze akakanya Alexandre ari I Kigali yanyihamagariye ambwira yuko aje kuzibisha amagambo yaruteranya ari guturuka kuri social media zigiye zitandukanye n'ibyo abantu bibaraguzwa batabizi bavuga ngo Irene na Niyo Bosco ubakakanya uwari umupartner wa MIE uwitwa Ferdinand ubarizwa mu gihugu cya Canada ubu tuvugana kakanya yohereje umufatanyabikorwa wiwe witwa Alexandre kuza gusinyisha Niyo Bosco muri timu ya Ferdinand ni ukumva cari na nina ni nkuko wumva Ferdinand na Alexandre timu yabo ni igiye gusinyisha Niyo Bosco icyo tindi nakubwira bitarenze iminsi biravuga yuko baraza gukora press conference ku itariki uyu munsi turi itariki 11 bitarenze ku itariki 15 cyangwa ku itariki 2011 muzabona press conference abanyamakuru mwese bazabaramenya barabaza oya bazabakubita facilitation barabakubita facilitation barabakubita bazabikuba kabiri barabakubita facilitation buri munya bazabashyiriramo bazabakubita idolari 100 mwandika inkuru neza muze muri press conference uwitwa Niyo Bosco asinye contract assigning na Alexandre na Ferdinand ubundi Niyo Bosco yerekeze mu gihugu cya Canada kandi ikizakurikira bazagaruka baje gutwara Dorcas na Festina bazaririmbira gospel hehe muri Canada niho shizabe ariko amakuru mfite nuko nyuma oya Irene turaje dutegereze Irene kuko afite album launch ya Vestine Dorcas izaba ku itariki 24 niyo izasobanura ibyo bintu byose nawe niyo mpamvu wanje kubasinyisha mbere urumva yego bavuze ati nyine reka banza bari mu mfungo mukeya umuntu wabavunikiye wenda azajye kuri aya amafaranga ya album launch namara kuyarya bazahita bafata Dorcas bafate nande na Vestine batabwira ati chomoka mucomoke tubajyane oya akazi ko kagiye gukorwa akazi kagiye gukorwa ibintu bimeze neza abantu mwese muri kuvuga amagambo mudafitiye gihamya muyareke uko niko kuri kwa rwari Niyo Bosco agiye gusayininga boss ya seseka I Kigali aje yazanye umufungo aje gusinyisha Niyo Bosco ndetse nyuma yo kumusinyisha bazahita berekeza mu gihugu cya Canada bazaruhukira ahitwa Toronto mu rugo rwa Alexandre Ferdinand kubera ko ari Vancouver azaza basanga Toronto kubera ko ari mu kandi kazi ku DJ ikintu cyo nababwira banyarwanda reka mbabwize ukuri mwebwe hari ibintu tujye tugomba kumusahura
Oya, Irene yaramenye ko Irene yarafitanye. Irene yarafitanye patina. Irene yarafitanye. Irene yarafitanye partnership nabo. Kubera ko bariya bari abashe ya order. Na abantu bashoraga kamaro. Sinzi nimba ari ibintu bya business management kuntu babimeze. Ntabwo nabyize. Hari igihe uburi icyo bita mandatory. Kuba mandatory ni igihe wowe uyitirirwa company itari yawe kugira ngo uyiyobore muri icyo gihugu. None se uwo bita Irene rero company yari imwanditseho. Arangije akora remove amaze kubona amaze kwinjiza. Ni producer yaruriyanye yari Santana. Yego. Santana. Noneho Irene akaba chief executive akaba CEO. Akaba CEO wa MIE. Ariko akaba ari CEO ufite abashe ya order. Bari aba Ferdinand Alexandre. Yabikorwa bya Niyo Bosco. Harababishoraga. Abandi bari babyishimye. Yego. Ndetse na Vestina muri rusange. Na Dorcas. None se cyano ari ya cyano yabo barayibonye. Barayibonye. Cyano byararangiye. Bayisanze nyabugogo. Irene rero kimara kubasayiningisha. Irene kimara kubasayiningisha. Nibwo yahise asigarana na Niyo Bosco uwo yitwa Niyo machine yitwa Niyo machine ubu ntacyitwa naga cyitwa Niyo Bosco yitwa Niyo machine yitwa Niyo machine Niyo machine rero niwe ugiye gusigninga contract muri team yitwa Ferdinand and Alexandre nuko guko azahita na flyinga ahitegera muri Canada abantu mufite gahunda yo gukomeza kuvuga ibyo bintu gahunda yacu twari tugiye kubabwira ibyo bintu uko bimeze kandi ikindi kintu mbabwiye mwe mugiye kureba iki kiki bari kubabeshya bari kubabeshya ikindi kintu cyaka kubabwira noneho twari nababwiye yuko uwitwa yago Farid agiye gusohora indirimbo mugira ngo n'ibihuha none dore butumwa mugira ngo n'ibihuha mukanya indirimbo ya yago irabisotse yageze kuri irasokera kuri channel ya yago for real yago tv show urabona indirimbo irimo bamico irimo Riderman irimo Juno Kizigenza irimo Papa Cyangwe irimo Ndimbati irimo Bandimbati irimo Bapazo irimo ba DJ Brian abo bantu tubabwiye bose murabona abantu bose murabona mu ndirimbo ya yego niba mugira ngo turabeshye bambaye imyenda yera bameze nk'abamarayika bamanukanye na bambaye imyenda yera bameze nk'abamarayika bamanukanye na satani igenzo ze ngo marayika hajye yitwa ni musherafu ngo yabavanaga mu ijuru niko bimeze bose barababambaye imyeru barabambaye imyeru buretse ko hari n'ahantu hagaragayemo element producer wayo element ni wakoze buri randirimbo ya yago yitwa Swesha nituje tubabwira ukuri man mujye mwumva ko operation zindi bari kumva ko abo bantu ibintu bababwira bafata ku mwari abo bantu mujye mutegereza man mujye mutegereza mwumve twebwe man kuri kwacu bro ubushobora kumva ukavuga ati ngo ushobora kumva na nifite aka gatsingle uvuga ngo gatsingle ushobora kumva na nifite gatsingle ukavuga ngo man iyi ngiyi bayita mukorumbone bayita morning meditation morning meditation hanyuma umva ubundi bayita ngo nyegera nkubarure eh niko bayita urumva nyegera nkubarure twa tuba dushaka kubakubita inkuru ziri update mu rwego rwo kugira ngo umutaza yamuhora bavuga ngo ibi nibi twa turimo turasibura nchi kubabwiye amakuru ya BigTown ari kuvugwa hano hari huwa biri kuvugwa urumva ariko mwitegure inkuru noneho zanyazo urumva muze kwitegura ikintu bita exclusive interview izaze babwira kuri Papa Cyangwe na Kivumbi ibyabereyemo ibyo byose muraza kubisanga kuri BigTown ubundi hayirerimo hola rikenshi